amasaha niba ugiye ku ishuri ntabwo mbabaye ugakunda kuroga cyangwa se ugakunda bita ibyo bintu ntabwo mbyumva kabisa. ntukongere kuzana amarangamutima mu kazi, ibyo ngibyo ntabwo bijya bikora. nta soni. Didier, amasaha niba ugiye ku ishuri kandi utangiye kwifata nabi, imico ntabwo bikora. ariko Peter iki uhora umbwira umwana nabi buranibuka ese mama, ano masaha byabuze ubona umwana agiye ku ishuri kigeze saa 3 baratamere n'ubundi amasaha barahembye, kandi iriya fone iri kukoshya ndaza kuyitwara. afite amasomo meza mwana wanjye. ngatwika ariko hano shaka neza mwese ntabwo ubibona ariko Christe utambwiye ko ugiye kumbera n'inshuti z'ikibi mbese usigaye ubona n'ubwiza bwe. mbega ushaka ko tubireka ariko nta kibazo. nzakagendana gakiza k'Imana we nzakagendana nzakagendana gakiza k'Imana we nzakagendana gakiza k'Imana we. iki ariko nawe uba wanangaje ubwo se zese ubundi waruzizanye gute nahise gutanagiye ngo nari nzi ko utari no kubyibuka njyewe wowe ese ibintu byose uba wabyita nk'agashya mukoreye nyine turafata umwanya uve muri telefone uzimiramo nagategura ngo tugwite ngiye kujya ngutunga Karibu. sheri kare merci. ni amahoro. kazi se kagenze neza ngo kameze neza, nta kibazo. nta kibazo kari kugenda urebye nta kibazo rwose, umuntu yabishimira Imana. bakobwa banjye mumeze mute? Olga ni sawa? amakuru yanyu? mwicare hariya, muri abana beza. yicara n'abakobwa banjye mbwira nyine icyo wateguye maze naruhira ari ngategura ikayi iki kimari sheri wakoze waba wahumureye umunsi Aline Ape. sheri byahiye ariko ntacyo kumva nawe rero
genda udushyire ku isahani tuzana sibyo sha tumeze neza ntarebe namwe gahunda mwari mwagiye muzabaye neza bizagenza amahoro nta kibazo turashima ni byiza cyane bigeze neza amano yari amaze kunanira abandi bari he itegeye hanze bitari gukora yatide mu cyumba wanzanira amazi mu mama ikibazo udashirika maze mu maso n'ukuri bakobwa bameze neza ko wambaye gutyo se wiriwe uri kuzerera ntabwo mbese kurukura muri telefone ukisisuka bigeza mu we gusa abakobwa ese ibintu bigusetsa gutyo ni ibi cyangwa nta nete ntabwo ari ni ukuri umuntu nari ndi kureba nawe urabizi gusa anete Babe, Sherry. ari iruhande meze neza twavutse ukora amasuku kandi gukora amasuku mukeya hasa neza waje kureba nete ahubwo se arahari abyutse mu gitondo agenda afite amadekeza ku muhanda yazindutse cyane ndumva ariko mu kanya arabaza hariyo noneho naza ngiye ko naje kureba imyenda mibi nta kibazo urabona hari igihe nta kibazo
chéri. Allô? Oui. Allô? Allô, Mr. Meze neza. Amakuru ni meza ariko nakumbuye. Ntabwo naje gukorera mu gitondo sinakubura sinzi uwaye. Biba bimbwiye nari nagiye ku muhanda. maze mageze tubabwira ko uhavuwe sikaziruka cyane no uriya muturage uwo muhanda kenshi byiza nyine neza nasimo be ndi kubona ibintu biri kwanga kabisa ndi kubona biri ubuzima byatanze sana kabisa nawe bishatse kuvuga ko byafeye oya naro ntabwo nava ko byafirinze gusa unyizera se Oya nkufite bwo nta kibazo mfite ndakwizera kurusha uko niyizeye urabizi. ate biraza guca sibyo ubwo nyine ndaza kuza kureba ejo nta kibazo kimwe tumenye ko mukumbuye cyane hari ibyo ngaho umupira wazi utsinze ntabwo bizi turakurya kinerate ugera ugutsinda wowe nagusize ugera kinerate Nabonaga iyo muzabatwaye sha. Mwabonye nta kandi kazi mwakora. Orga. Murimo murakina game. Nta kandi kazi mwakora uretse gukina game. ko waretse kuturangaza hano ibintu bya Wow, ndabatsinze. Ngo mugende mu cyumba sibo. Turaza gukina nanone. Papa. Chako tuganira. Nshaka tuganira kugenda neza ku kazi nshaka kwirukana John tugashaka undi mukozi Ushaka kwirukana John ukazana undi mukozi. Hari undi mukozi se wabonye? kuba abakozi ni benshi Christelle yagakora ndetse na Annette ni ibintu bigiye kumva rero John aho kugira ngo yice akazi twamwirukana gusa muri Annette akoze kugira ubwenge bucyasha. Uratekereza neza mu mutwe wawe. Urafata umukozi wakoraga ngo ugiye kumwirukana uzana abo bakobwa amarangamutima mu kazi ajya baho. Ubwo uri kumva uri gutekereza neza ko uri igicucu. Ibyo bintu ntabwo mbyumva kabisa. Kongera kuzana amarangamutima mu kazi ibyo ngibyo ntabwo bijya bikora. Nta soni wowe. Uravuga ubusa nta kintu.